Ese ijosi ryawe, shit, ijosi ryawe kuramo hano harimo umutwe w'umurambo. Bano bagabo n'amajosi barayasheta ngo ni amashu. 형의 이런 모가지를 찾는 분들이 가 Hari abantu benshi baba bakeneye amajosi muri uyu mujyi, turayagurisha. 계집의 모가 Basi sheta ijosi ry'umwana wawe. Basumba Nyarusimbi, buriya ni nk'abanyabiyobyabwenge ba mugo, n'ijosi ry'umwana we yarisheta. 자 Umva, reka bari ngiye ukina. Sasa mbwa y'inyoni nabonye ko bagiye gusheta ijosi ry'umwana, avuze ati: "Reka bari ukina vayo." 판돈은 Ah, ufite amafaranga yo gusheta? 바지라며. Washakaga ijosi, reka nshetire iryanjye. Mbwa y'inyoni yemeye gusheta ijosi. Mugiye gusheta ijosi, umusazi mwana. 네, 괜찮겠냐? Turakina umukino umwe, ijosi ryawe tuhite turitwara. 네가 이기면 Sawa. 내가 오늘 여기서 딴 거 Nanjye nutsinda ndaguha ibyo natsindiye byose, oya. 내가 이기면 Ningutsinda Ashirire. nanjye urama ijosi ryawe. Yaba abonye ko bari kwiba. 괜찮겠어? Nawe kandi turakina umukino umwe, utsinda araca undi ijosi. Ni mbwa y'inyoni nibwo akinjira mu mujyi, baza gukina, utsinda undi yemeye gutanga ijosi. Ijosi kuritanga nta kundi, urarisiga n'umutwe, wowe ugakomeza ugataha. Iyi niryo baba bashaka gusa, bararishese. Aha gutera ya dayisi yaramubwira turi butsinde haya. 죽고 싶어서 안 달라. Wamuginga rushaka gupfa bigeze hano ku buryo usheta ijosi ryawe? 이게 원인이 Icyo cyifuzo cyayo. Abanyamujyi yasanze hano harimo rwa runyarusimbi barwita Nshuti Joseph. Gufungura abona yatsinzwe. 걔가 Baratsinzwe, Nshuti aratsinzwe, umva. 오래인데 Imbwa ifite ubwoba nimoka cyane. 깔까? Mufungure, mufungure! Kumbe babonye ko batsinzwe. 너 뭐하는 놈이냐? Umva, ubundi urinde? Who are you? Jewe 개새. banyita mbwa y'inyoni. Uri we aramureba. 대세. Mbwa y'inyoni sha. 망망춘 천인놈. Ye mugingo uturuka hanze y'umujyi tujya twumva witwa mbwa y'inyoni, hehe. 야 Cyageze mu bwacu, cyamenye ko cyatsinzwe. 동경에는 None winjiye gute mu mujyi? 빨리 가. We mufungure! 다들 들었지? Mufungure, murabyumvisha we? 뭐가 증거? Bashese amajosi. 라도 관두면 Umva, ituhaguruka hano usohoke ndakubabarira. Oya, ntago nsohoka, urakoze. 죽기 아니면 살기겠지. Ikiruta ndapfa cyangwa mbeho, ariko mufungure, ni abatsinze. 뭔지도 모르면서 Kuki muri kwanga gufungura? 손가락 장난이라도 했단 얘긴가? Bivuze ngo wari uri kwiba abantu, niyo mpamvu baza gufungura. Nimba wumva ufite icyizere kuri butsinde cyangwa bifitiye agaciro, weya kimena imeza cya Nshuti Joseph ni igisinzi. Ibyo byari ibiki? Bivuze ngo yari ari kwiba we, yibaga abantu guhera kare mu rusimbi, yibaga abantu abo yariye bose. Dore ngo baratangiza imirwano. Musaza twiruke, daddy dusohoke. Ba barara baturutse hanze y'umujyi bariruka, barara bariruka, abandi basigara mirwano. Musaza twigendera, Abanyakigali ubwo batangiye kurwana.